Biraba muri ino sisitemu, uri kubibona wowe? Nanjye nose ubwo urumva nabiyoberwa? Ngaho nsinyara, njya sinyara umubwire. Ngaho reba buno, abantu imvura yaguye muri iyi mpeshyi, urumva iboza ibijumba, kandi iyo izuba ryavuye ari ryinshi baravuga ngo imvura koko, ngo Mana yanjye koko imvura yo yaguye, kandi yagwa ari nyinshi bakarenganya Imana. Ubwo urumva ibyo ngibyo Imana yabivamo? Imana yaragowe. Imana niyo nyiri byose, kuko niyo yaduhaye ubugingo no kubaho, niyo yaturemye, niyo izi nuko tuzabaho, twapfa twakira, turi abaki, turi ab'Imana. Niyo mpamvu rero kuba ino mvura yaguye ikaboza imyaka, ntago yagize gute, ibijumba kuba byaboze n'iki nyine, tugiye kujya mu nzara ya danger. Rumanura imbaba, menya ari rumanura imbaba cyangwa se muhata ibicumuro, ariko twakayigira muhata ibicumuro na rumanura imbaba. Imana yaturemye izi nuko tuzabaho. Wenda basi ubundi twese twayuriye rimwe. Ndumva icyo mu nda gishatse. Imana ibitekereze neza we. Icyo mu nda gishatse icyo mu nkono. Nyine kiragishatse, ariko imyaka yabuze. Yabuze koko, yaborotse koko. Itaborotse. Nk'ubu ngubu najyaga ngindi nk'eshatu z'ibijyuni, none barajya gukura kimwe cya kabiri bakabimena, nta n'ubwo ingurube zibirya nabyo ngo byarabuze. None se iyo ugiye kurya ntabwo unyigirana bundi wewe? Niba ngukingira naze we, ndakubwira ngo niduhaga, kandi buri gihe murambikubwira. Muntu twumva wankoreye agasubscribe, nkorera agasubscribe kuri 900. Iyi rusagayera turimo. Nkorera agasubscribe kuko.